mu gihe giciyeho nibwo merutse kubabwira umugabo umunyamahirwe wa mbere wabaye ku isi. Uriya ni umugabo wahiriwe n'ibintu byose acyo mu isi nubwo agiye ahura n'ibibazo bidasanzwe. Uyu munsi ngiye kubabwira undi mugabo w'umunyamyaku wa mbere wabaye mu mateka y'isi. Bivugwa ko gukubitwa n'inkuba nubwo ari ibintu wavuga ngo ni ibintu bidasanzwe, kuko nanone hasaga raporo zisaga miliyoni miruhu zatanzwe mu 2019 bivuga ko ndetse nanone nta bidasanzwe raporo zisaga miliyoni 300 urumva ko ari raporo nyinshi. Ariko nanone muri izo raporo zose zakozwe havuyemo umugabo wa mbere umwe wabaye mu mateka y'isi akaba ari nawe umunyamyaku wa mbere wabayeho. Uwo mugabo yitwa Walter Summerford. Uyu ni umwe mu bagabo mu mateka uzwi cyane nk'umwe mu bagabo wahuye n'ibyago byo gukubitwa n'inkuba bya binda benshi bazwi nko kubitwa n'inkuba ariko bikubiswe n'umurabyo. Walter Summerford yakubiswe n'umurabyo inshuro irenze imwe, ebyiri, eshatu. Uyu ni umugabo wari umwongereza mu ntambara ya mbere y'isi yari umwofisiye. Ubwo arimo agenda ku ifarasi na bagenzi be umurabyo waje kumukubita, icyo mwitwa mukunda kwita ngo ni ugukubitwa n'inkuba. Inkuba yaramukubise umugabo aza kuba paralize mu gice cy'amaguru. Uyu mugabo byaje kumuviramo kuva mu gisirikare aza gukomereza mu buzima bwe abukomereza muri Canada. Ageze muri Canada nibwo yaje gukomeza ubuzima bwe nk'ibisanzwe aza gukunda ndetse kuroba cyane akajya akunda kujya kuroba ndetse ari kumwe n'umuryango we. Uyu mugabo ntabwo yarazi ko umurabyo wamukubita inshuro ya kabiri, kuko ugereranije iki gihe cya kera hari amahirwe makeya yo kuba wakubitwa n'inkuba kugeza nk'ubu ngubu. Uyu munsi hari ibikoresho byinshi bihari bishobora kuba byakurura amahirwe menshi cyangwa se ibyago byinshi byo kuba wakubitwa n'inkuba. Uyu mugabo ubwo yari ari kuroba nabwo yaje gukubitwa n'inkuba, ariko mu kubukubita kwayo byaje gutuma ndetse kwa kuba yari yarabaye paralize igice cyo hasi cy'amaguru aza gukira. Arakira arongera aragenda noneho atangira ubuzima busanzwe atangira na gahunda ze zo gutembera. Uyu mugabo nabwo ntabwo atekerezaga ko nyuma yuko ibi byose byari bibaye nubwo amahirwe yagiremo kuri inkuba ya kabiri yamukubise akaza guhita akira, ntabwo yigeze atekereza ko inkuba yamukubita bwa gatatu. Ubwo yatemberaga mu misozi nabwo mu kugera mu misozi ikirere cyaje guhinduka, imvura isa nk'igiye kugwa, inkuba imukubita bwa gatatu. Mu kumukubita bwa gatatu kuri inshuro yabaye paralisi umubiri wose kuva ku mutwe kugeza ku ino. Aha ni mu gihumbi kimwe 1930 nyuma y'imyaka ine n'ubundi inkuba imukubise. Uyu mugabo akimara gukubitwa n'inkuba inshuro ya gatatu yaje kurwara arwara igihe kinini. Ibi nibyo byaje kumuviramo gupfa. Si ibyo gusa, yaje gushingurwa muri Canada, ashingurwa mu irimbi rimwe bitaga ngo ni Mountain View Cemetery ahari muri Vancouver. Mu kumushingura kwe nanone bidatinze nyuma y'imyaka mice ine gusa mu 1936 nyuma y'imyaka ine bamushinguye inkuba irongera ikubita cya gituro cy'ahandi bari bamushinguye kucyo bita tombstone, inkuba iragikubitira gishwanya guza. Uyu mugabo ahita ashyirwa mu mateka nk'umwe mu bagabo ba mbere babayo ku isi bahuye n'ibyago batigeze basekerwa n'amahirwe na make, aho umugabo wa mbere umwe ashobora gukubitwa n'inkuba inshuro eshatu ndetse n'igihe yapfuye agakubitwa n'inkuba. Bamwe bakavuga amagambo menshi bakavuga ko uyu mugabo hari ibindi byari byinshi nyuma y'ibi bintu byose byamubayeho. Walter Summerford, umugabo wahuye n'ibyago wa mbere ku isi.